Yes, nizere ko uwa mbere ugufashe neza cyane, nizere ko ibintu ari amahoro cyane, nizere ko ibintu ari bien sana, nizere ko watamiye, nizere ko ibintu ari umutekano cyane, ibintu ari fontelemen bob 24 nk'ibisanzwe. Banyihanganira ku ijwi harimo akantu kaka glipe ariko tugenda tukarwanya gake gake, ibintu bigenda neza cyane. Hanyuma nizere ko ameze neza cyane muri no marano masaha kabisa, ibintu ari wane, ibintu ari uburyohe cyane. Of course hari amakuru menshi agiye atandukanye, ikipe y'igihugu Amavubi ikomeje umwihero, habaye icyo twakwita nko ihuriro cyangwa se umuhuro muri Ferwafa ndetse n'abanyamuryango bayo. Ese baganiriye kuki? Habaye inteko rusange ya Kiyovu Sport, yaje no gusiga Kiyovu Sport ibonye umuyobozi wayo mushya. Ese byo bimeze bite muri rusange? Of course second division nirakomeza, of course irushanwa ry'agaciro tournament ziri kugenda rikomeza ritangira, ryatangiye ku munsi wa gatandatu kuri KPS, byo turagenda tubivugaho cyane. Transferi ziri kugenda zivugwa hano mu Rwanda ndetse n'ibindi biri kugenda bivugwa hirya no hino ku isi, turagenda tubigarukaho. Of course ikipe ya Al Ahly twaraga igikombe cya CAF Champions League, hanyuma ari nako ikipe ya Young Africans kuri protokoli itarabaho yatwaraga nayo igikombe hariya muri Tanzania, ari nako ku mugabane w'i Burayi basezeraga Toni Kroos bwo n'ikipe ya Real Madrid, ari nako ikipe zirimo nka Bayern Munich zabonaga abatoza bashya ariwe Vincent Kompany, akaba ari uko nk'uko gahunda zimeze. Xavi yatozaga umukino we wa nyuma ku mugoroba, ubwo rero hari n'andi makuru menshi agiye atandukanye arahari cyane, turagenda tuyagarukaho cyane. Ariko hagati aho sini njyenyine hano muri iki kiganiro, ndaza kuba ndi kumwe na mugenzi wanjye Gidos mfana w'igisamba ariko muri Mukura, Jide wiriwe neza. Biriwe neza bo. Meze gute se? Meze neza cyane. Utambishye ntiwakumva uzi. Cya Mukura. Ese mbwira nandi gisama mbwira abantu ikipe zimfana itari Mukura. Utabishye. Eh? Utabishye. Iyo watangiye kuvuga gutyo uri kuntegura. Oya yivuga ntacyo. Uri kuntegura. Simuteguye vuga ikipe mfana. Uri kuntegura. Vuga ikipe mfana. Abantu barayizi bamaze kukumenya. Bambwiye n'ikizi. Bamaze kukumenya. Iyihe? Barayizi bamaze kuyimenya. Nta kipe mu Rwanda. Iyo ngiyo mukiyetse niya fana. Baketse yese APR cyangwa Rayon Sports. Imwe mu we iyo baketse niya fana. Wayivuze? Sinyivuze nzayivumba. Nuko uziko nayo ari. Nge n'umwe mu bafana bamukura bari proud yabyo. Batabeshya. Ibisambo. Oya, nyi nta wundi gisambo. Bise nabi gisambo erega. Izina mfite niracyarito ntago nduru kuvuga ngo nakora ikingi kingo nkahunga bana cyangwa bikagenda gutyo. Oya mfana Mukura nta n'igihe uzumva nayiretse na Sunrise ndayifana, ubwo uko ari ebyiri mu Rwanda nizo kipe zanjye. Ibitari byo ni ukwanduranya. Okay. Ngayo nguko rero nange wa mbere ugufashe ute? Wa mbere mfashe neza weekend yari sawa. Narwayemo gatoya. Nko kubera ku wa gatanu kugera nk'ejo ku cyumweru numvaga ntameze neza cyane umubiri, nanjye mvuga ngo umubiri wari wandiye. Wari urwaye? Ariko iyo bavuze ngo runaka umubiri ngo uri kumurya. Umubiri uri kukurya, abantu bahita babyinterepreta ukundi, nitandukanyije namwe kandi. Nanjye mvuga ngo umubiri wari murandiye, ariko ari abantu bahita. Nimba ari abantu umubiri utari kurya muri ino minsi ni ngeye rwose. Ntabwo uri kurya? Njyewe umubiri warandiye ariko wandiye mu buryo busanzwe. Mu buryo bumwe cyangwa ubundi? Oya ndibwa umutwe, ntabwo wandiye muri bya bindi najya mvuga ngo umubiri urandiye mbeje. Oya warandiye umutwe. Numva mfite akantu ko kakazungera ukuntu bituruka kuba ntaranyweye amazi ku gihe, ariko numva ameze neza. Ako ziriya litiro eshatu ujya uzinywa? Za mu gitondo? Oya ngo uyu munsi ku munsi. Ntaba ndwana n'ikizi. Yageze nkaho izo nshoboye. Panda kamaze mu kanya, kariya kaba ari ako, kaba mandibuka agenderaho iminsi. Ariko nawe urakabye. Aho undi inyuma niba ari ibyo. Ni amahoro se? Cyane sava. Muri Kiyovu umeze mute? Bandisi, Kiyovu bameze batahu. Kiyovu bameze neza abantu abayobozi. Sport ifite amafaranga menshi. Yagamba abwira njyewe nti. Menshi. Najyaga mbabwira nti.
hano mu Rwanda harimo abanyamakuru mwigize abaheza nguni mwiyambuye umwambaro w'itangazamakuru mwigira abakomisiyoneri mwigira abavuga rikijyana mushaka kwigira umutari muvano mwavu mukavuga muti kubangeze sinamfite muradecide ati jewe we president nemere kukuvuga nabanje ukajya mu murongo muzima president akakuryama akagutanga ibya mirenge mukanye ukamwigarika nyuma akabona ko ntakikurimo amajwi yavuze bamwita nkuru nziza David iryo zina abantu bakwiriye kubanza kurimenya rizanye iki nziza David ariko wigeze kumva kantu hari akantu nahoraga nkubwira ukagira mu nayanye nabwiye ko muri champion Rwanda nta gishye kiba kirimo umunyamakuru kamukotinge kuko ni umusiniya nkuko bakunda no kumwita kuri mikoro bamwe bari namwe ati siniya muramire regis yavuze ati ati ikipe ya Kiyovu Sport Juvenal byaboneka ko azatwara ibikombe byombi cy'amahoro n'icya shampiyona ngaregerwa baba siniya uvuga batagira ubwoba barabugira ngaregerwa n'uruhande uruhande yarutinye bajya namubwira ati ruvuge uramenye yegerwa n'uruhande ngo uramubwira ati ibintu ni bibiri twara kimwe dutwara ikindi none turanakugenera twara icy'amahoro undi ati kumbaraga mfite byombi ndabikeneye aturabikeneye sawa reka tubanze tuguteze Trump aba ari ushyiraho prime genda byarangiye abuze na kimwe ibyo njye nkubwira ukambwira ati champion u Rwanda nkakubwira ngo champion u Rwanda ikipe kwa yitwara APR cyangwa rireyo nta gishya n'ibyo n'abanyarwanda bavuga mu kinyarwanda ngo akaruta kandi karakamira ishobora kutagitwara kubera ubushobozi bwo mu kibuga gusa ikagitwara kubera ibindi bintu biri inyuma by'amafuti by'amanyanga ko njenge nkubwira nkabwira nti nta kuntu ikipe yarimo picu na hagati na bedi baje mu ikipe y'umwaka yari ifite imbere kuri Emmanuel Okwi Arnold yatwarwa igikombe cya shampiyona ni yari ifite ruboneka na boneri bataje mu ikipe y'umwaka bagatwarwa igikombe n'ikipe yatakirwaga na mugunga ayivuta aragize ibitego birindwi muri shampiyona akwa pere n'ugiye uvuge iberereka kukizi pere ni ikipe ikomeza kuba twari ibikombe mu buhe buryo nyine ko gutsina Mike n'ese ubu ngubu si maze mikino 33 icyo regis yavuze yirinze kuvuga ikipe ariko twayimenye twese kuko yagitwaye turayizi sibyo rero ni yegereza ne PR ntabwo se ari yindi na PR nta yindi kuki se tabari reyo Rio Sport watwaye iki icyo gihe cy'amahoro ubwo ushoboze Rio Sport yabufite ari yidezi dikavuga ngo twari kimwe ntwari kindi ntabwo ubushize iyi sezon ntabwo babicitse byose yagakwiye gusubiranya Rero mu Rwanda biba bigoye kuvuga ngo ikipe ngo twagiye kwame ngo isesengwe nyine biragora twebwe nk'abanyamakuru biratugora sibyo no kubushaka izo habari wenda bikatugora ariko mu bice bigaragara mu biboneshwa amaso biba bigaragara ko unasesengwe bigaragara ko ikipe atwaye igikombe ntabwo yagitwaye kubwa imbaraga zo mu kibuga yewe rero aba uyu muyobozi nge nabonye ntamuzi urumva washyizwe Kiyovu Sport. Wewe Kiyovu Sport yubatoye. Urumva? N'abayovu tubara mu magrupa agiye atandukanye bavuga ati ntago tumuzi. Ariko amakuru ahari. Furus. Yego. Ifaranga ngo ntimunya Qatar. Ifaranga si bwo ngubwo. Ese Juvenal gya yarafite rikeya? Ako nawe ari kiri fite. Juvenal gaye kugenda nubwo amubica ku bande wenda turi birimo. Kugenda Juvenal yarakomanyirijwe siko Juvenal ikipe yari yamunanije buriya niba ku munsi wa mbere kuri sezo indumva ari ya kwanza ikipe ikurushije amanota si nota ubwa kabiri kakurusha ibitego ni kigaragaza ko ubwa gatatu ushobora kugitwara none ubwa gatatu birangiye ariko wakangahe ako ni ingi ntiyari yoroshye none se Juvenal yazituyereje ejo bundi oya Juvenal se bashoje ari wifite ikipe oya ntabwo wifite rero mu Rwanda hari ikintu kimwe kigomba gucika nago umuntu kwaje ngaguhereza challenge nziza challenge positive ishobora kukugaragaza uko utari ikiza ari ukujya hirya no hino mu mukomanyiriza agenda kuko Juvenal njyewe ntabwo nemera siko nanabibona yuko agiye kubera ubushobozi buke afite siko agiye bamushinja amafuti ariko arimo abayovu n'ubu ngubu n'abakurikirana umupira hafi bavuga ati Juvenal iyo bikunda akagaruka muri Kiyovu Sport kubera ko icy'amafaranga cyakimaze gukemuka abayovu n'ubwo bavuga ngo abashyize mu madeni ariko byibura amafaranga ikipe yaratangaga
Ikindi abafana bayamaze kugaruka kuri stade abafana bakiyovu sinzi nabyo cyane oya bari bamaze kugaruka bamaze kwigaragaza bibuka inyagatare bara abanyarwanda nyakoresha ngijambo ngo gupfupfunyuka bari bakangoreshe ahantu ijambo gupfupfunyuka bari bamaze none gupfupfunyuka ni ikintu kitaye kigaragara gitanye kwishyira ku mugaragaro cyane bari batangiye kwigaragaza basiga bajya ku kibuga bafite amafani bari proud bambaye imipira isa nizi ntuze za ubona ibintu byagiye mu buryo ikipe irazitanga itanga challenge umukandida mwiza apeli twa gikombe ifite ikidodo Rio Sport na APR byaherukaga gutwara ibikombe kubitego ntago bibaho ariko cyovaraje garagaza ko bishoboka uwo ni Juvenal araje igikombe cy'amahoro biboneka ko yagitwara barinda gushyiramo izindi imbaraga zitari izagi sportif baramurogera icyo gicyongeraho baramurogera kugira ngo avutswe icyo gikombe amaji nyuma bakinyi bamaze kugenda uribuka intambara kuri cyo kurekura ba sexam bivugwa yuko ngo bariye bacishijwemo ruswa zo kugira ngo bawe ari ama penalty n'abakimenye ife n'abakimenye n'ibindi byose na wamwanda wose ngiye mama n'abamubeshyera pe ubu biboneshe iki papa Miguel cyagitego cyanuza ntabwo nta muzamu wapfa kugikuramo hajya bamwitandura muhungu w'inyagatare yafese mobile maze no kumbwira ngo akaje inshuti yanjye mu kanya twavuganaga yafese cyagitego cyare gitego wa muntu ndaki ahubwo kanongereje ishake nyire oya wishinyagurira abantu ariko nyine nandi mba nkubwira kuri Juvenal mvukiye twebwe ntukare ibintu byose côté négatif gusa ntitukare côté faible z'umuntu gusa ase Juvenal urwego arageje kuri Kiyovu Sport uwo bitaze kisambu baro ngo yarabuze hariya kiramo ezo kigali baro yarabuze namwirukana muri champion yite abita mu busana barirabura niba warurebaga nge na ndi narindi ngozi cyo gena ari Burundi ariko iyo match nagerageje kwa highlight banyeka highlight ura muntu yanyiriye ngo mvuge ngo yiteranye kunyerera kwishi oya ariko ngo bibaho se ariko gusha penalty se ba Cristiano ni bazi gusha nabaza ariko ushije penalty gute ku mukino wa nyuma nibyo byavuzwe n'iki byose ariko uzi ko iri stade ya Nyagatare ni ubyibuka ni waruriyo hari abafana batari basanzwe bazo ku mukino wa Kiyovu Sport bose bari abafana ntago barya bari abafana n'ejo bundi imanura ibyo bintu byo bavuga mu Rwanda ngo preparation interne ibyo bintu byo bitwicira football ukabona ikipe nibi ikipe wowe nta nyungu ufite mu gutwara igikombe kwayo kagiye mufite ariko igihombo kigomba kuba gihari ukabona umuntu araje ikipe kugitangiye kwiterera imbere ubigizemo ikibazo iyo ngoma yawe reka ugiyemo ikibazo reka bayikemange kuko n'ubundi turazikemange ingoma z'abantu zimwe na zimwe cyakoza kakamatu mandikwe ku ruhande ko muri wagira ngo ibimwe nyuni byinshi icyo gihe sanirazi ntacyo byayifashije si ibyo kutamanuka nubundi ari mu myanya yanyuma nk'ubwo ejo bundi yamanutse kandi sanirazi uramukino nkwibutse ko ino match ziriya mbaraga ntago ari iz'umutoza nta nubwo ari iz'abakinnyi ba sanirazi batsinzira match ntiki ibyakurikiye byose ntabwo ubizi bararuze bararuze ubwo bararuze se sanirazi mu Rwanda sanirazi twari imaze iminsi yibereye mu bikumba harimo amarozi harimo ruswa harimo iterabwoba ry'iki ibyo bintu uko ari bitatu byombi byarimo umwe mu mukino kurani rwasa ari maze imisi ibereye mu gikumba inka zirimo bari mu bari kwiragirira none se izo forme bazi kuye mu ifamu abamo ikibuga ari bibereye mu ifamu bitekerezaho batekererezwa banaganirizwa banabahereza amafaranga sojye umbwira ngo ikipe ngo wenda uri Rio Sport gukenera Kiyovu ngaho muri APR bagaca muri Kiyovu akajya kwitangira amafaranga ati mutsinde ntuza nta kibazo si kujya umbwira ariko none uhajemo ikibazo sanirazi bihanagure babyumve gutsindira match ntabwo yameritaga nta nubwo aribo bayitsinzira match iriya match yatsindiwe inyuma y'ikibuga kurenza mu kibuga ubwo kandi nakubwira Zandani nakubwira umunyamakuru umwe mu bakomeye hari Nyagatare wagize iki wari wapfumbatishijwe ngo ajye muri dressing room ya Kiyovu ya sanirazi yapfumbatishwe nabo kwa Juvenal imigambi mibisha sanirazi bashyizemo nk'umusini abirumvikana agerageza bakuremo 10 miliyoni bavuga ati none tuke kugira ngo twizere sanirazi ngo kubite enye avuga ati enye ariko urazira ntago zikoraho kuko nuzikoraho
ntago twakurega kamemu turamutse tukibuze cyaho ruswa ewana mujamanga kwashobye kwashoboye abakoraga iyo bakoraga ubwo iyo preparation uwo muteguro barabimenye bavuga ati umujournaliste uyu nuyu ninje muri dressing room yasane na izi ntagira umukinyi abonana nawe kandi ubusanzwe ari umucuti w'abakinyi urumva ninde nta mahoro n'ambaraje yo kuyatwaramo niko abanyarwanda bavuga urumva ariko oya njyewe aya imihanda mba mfite nuko cyo koza sandariza amafaranga yarayanze pe yagize iti ikiyovu yarayanze nuko arutanwaga kuyanga si iki ntabwo ari yanze yararutwanwaga sandariza ishobora kuba yarakoterejwe amafaranga y'amakipe ageze kuri abiri noneho harimo nabo batagomba gusubiza inyuma ku neza no ku nabi icyo uracyumva mfa mbese hari uko wakoterejwe n'amakipe abiri ariko hari amafaranga byanze bikunze ugomba kurya wayaryana amarira ariko ukayarya yaguhaga amarira ariko ukayarya yiyihe kipe ntayo mvuze murayitinya tutayitinya se wowe utayitinyuka ngo yivuge yeza mukura victory sport wapfa kuyivuga uko wiboneye yarashat soza abafana bose b'ikipe yitwa PL football club kabisa ndenda bemera cyane hanyuma rero uyu munyambirombe witwa David reka ngicyo muvugaho ntacyaje kumara mu gihe mu Rwanda bicubatse gutya David akubwira ko yiberaho avuyeho bita za Montreal za Vancouver Canada ndabwiye ngo na Juvenal yaravuye Bruxelles vo kuba kena mu bubirigi yaravuye Bruxelles n'abakene ntabwo Bruxelles wabe ari umukene wishakisha n'abakene niko wari wavuye Montreal n'uwava ku kwezi hano mu Rwanda ibikombe bizatwarwa n'amakipe abiri mu byanga mu byemere ndabikubwira hari ikipe imwe ivuga ati ubushobozi bwose runaka yabafite nge ntazabunshyireho icyo ni kimwe urumva burya umuvandimwe reka numve buriya umuntu ukomeye ninde muri football se oya muri rusange uvuga ngo uyu post irakomeye mu gutinyika ni iki General. Umuvandimwe mu general. Iyo agiye kumufacinga bagiye kuvugana. Ntabwo ajya yita ko ari general. Navuga ati genda kubwira nk'umuvandimwe wanjye tungana tuvukana. Aramutse ari nka petit frère wa general. Agukora bene aha ngaho. Si ntite kuri. Ntabwo atinyuka. Oya uririnde kubishyira mu ntuzo y'akazi. Ariko murebana. Atari mu kazi. Ava byorera. General n'umuvandimwe we. Avabireke uyu generali umuvandimwe bakubwira ko buriye no mu mafamiye umuntu ufite amafaranga niwe wari boss aba niwe wari boss niyo yaba ari muto nabavamo bakamubwira ati tutite ko amafaranga ntuzatuyobora none se bo njyanumva muri sosiyete nyarwanda navuga ngo abakuru b'imiryango kenshi ugasanga niyo babatora bagendera ko bafite amafaranga abakuru b'imiryango sibyo kandi aricyo ndi kukubwira ariko ugasanga mwe abakuru b'imiryango hari undi w'umukene wigumuye uvuga ati ndazanyobora abo bakene n'ubundi niyo n'ubundi ubona babakennye badafite na gahunda zo kuzakira umuhereza ukuri urwo rugero navugaga hari amakipe hano mu Rwanda ku rwego rumwe imwe ibwira indi iti uko waba ukomeye kose amafaranga waba ufite ntuzantegura tuzihurira twikubitane hasi ugitwara undusha nk'uwo mushyiremo 11 umenye ngo waragitwaye ariko dukubana ibyo wakora nabikora kugira ntwe igikombe izitari zo ekipe izitari zebyiri harimo abiri uzajya utwarwa uzajya ugitwara ku ngabiri uzi ikintu gihari umva nkubwire hari amakipe agitwara ku ngabiri ingabiri urayizi cyane ya Yehova yasigaye nubona twe cy'amahoro ni ingabiri y'Imana yizi umva na polisi bakuri iki ingabiri urumva hari abantu bavuze sizi nimba nawe tubyemeranya ngo yaba ari nka hariya Kiyovu yageze ari nka reyo yari ihari isabwa gutsinda Sunrise igatwara igikombe ibyo ari kwitsina ntabwo Sunrise ariko nari bishyize reyo yari kwitsina se ibyo ndabwiye ngo ibyo Sunrise ariko Sunrise yagukaniye ntabwo wahava umva nkubwire Sunrise izo preparation ari bushyikire bakayikubita ikazakwa ndetse we byaba na ngombwa bakanahanwa Sunrise ikanahanwa gute kubera ko Rayon Sports ntabwo wayibizana
Kiyovu yabuze bakantu arasa Kiyovu ko arifite abanyamujyi aho zwe Kiyovu yari ifite umva nkubwiye Kiyovu ko hari ibintu byavuzwe nyuma hari ibintu byavuzwe nyuma ifite bamukasa iryo jambo nkundi ruri nyibutse umuntu arivuze wavuze ngo mu Rwanda ntabwo gutwara ibikombe birangi ni Juvenal wabyivugiye nyuma cyangwa ni Trump ngo mu Rwanda nabonye ni Juvenal yavuze ngo mu Rwanda ntabwo gutwara igikombe bisaba kubuza umupira wo mu kibuga gusa za kubuza ufite na preparation externe bisaba no kufunga secteur zose mire urumva nawe yarabibonye mu kibuga twe turemeranya yarafite ikipe nziza nta n'ikipe ari kuyitsinda njye nkwereza n'urugero ntabwo ikipe yafite agati akashasha Juvenal njye uzantu yanyemereje Juvenal atsina Musanze mu minota itandatu ya mbere wanta ikipe yagiteretsemo ari kuvuga ati ibyo bigambo byanjye iyo APR itangiye kumutsinda ari uko atagiye ni reyo Leo yari yabwiye ati yigeze abandi yo bageze mutse abajyaga kuba aragije muri arejo bundi arayizi cyo ariko sinzi ikipe ni Leo Sport ku bwa Juvenal yavuze kitazamutsinda siwe hari ikintu twajyaga tugira turi abana bakaducira umurongo bagiye kuduteranya gaba ngo surenga nkumena renga renga eh na Leo Sport Juvenal yari yabwiye ati giye wapana cyuvu apana cyuvu ni ngiye mushyiro renga renga ariko aragiye Leo Sport renga renga irayiye na cyuvu Juvenal kuchiru Juvenal ebal mbwira ko wajeho nawe ngira icyo mubwira ko aho yabavuye hose David amafaranga afite ayo yabafite yose arakubwira ati azamaze iki preparation interne et externe amafaranga nta prime zongera kubura bazayarya anaburi ibikombe noneho bazayarya anaburi ibikombe iyo preparation nayishoramo abanyamakuru katwongere twisubire muri Kiyovu tukunda hari amafaranga ewana ngo hari abanywanyi bacu ngo bari barirukanywemo ku bintu bwiza ariko ngo hari nabagerageje kujyayo barabwira ati ku ngoma ya Juvenal ntimwamubaniye neza none twebwe ni gute muza n'amadokima kuki mutazatwihakana kuko hari abanyamakuru b'ibisambo nubwo tujye dukoresha iteme nk'igisambo babashaka nyine twebwe mu gihe umwuga wo kwitangaza no kwakunani wumva kuvuga utari tayari I pronounce uvuga ati jewe mbivuyemo ngiye gufata uruhande naho nkunda kuvuga ni nufata nka mikoro nk'iturufi zagituma usenye bagenzwe nta nyungu bifitemo man ntago ntacyo byakugezaho aho ngoko muri Kiyovu Sport ngo tubifurize ishya nihirwe muri rusange nta gishyashya bazanye ntibanyumve nabi Kiyovu imedise bimeze gute yes man Yes man se kwa barimo muri buri komite yose Hemed abagomba kuba Hemed niwe gisambo cy'ingufu uwo bita Hemed na Rwanda cyagaragaza afabyorere Hemed numva cyo nawe ni kimwe umu president uje ajya mu maradi nayoboka ngo yewana ngo uyu noneho ngo nwa nyaga n'umuvugizi kabo mu fanaka ngo yanguru yari gisambo bra Hemed niwe muntu wa mbere ukunda Kiyovu Hemed akunda Kiyovu abashaka inyungu n'ibyishimo by'abayovu muri rusange Barama amezi simwe ero niwa magaritse usabonye wamenye ikintu yagarutse sinzi mu giswe rekuntu babyita mu nkuru ngo muhusika wati mu nkuru cyangwa se muri filime hari umukina nkuru bari hari umukarakter uhindagurika ujyana nibihe hagira aho asinda agasinda ariwe kugira neza akagira neza ariwe hari n'udahindagurika rero mu nkuru buryo niba kinyi atangiye agira neza filime ikaza kurangira agira neza ariko emedi ntabyo kwivangamo ngo kubita umuntu kanjono emedi we ewana arahindagurika okay kabaroko ngo uko bimeze mwibutsa abantu president utagize icyaza David ntabone icyaje kumara David all the way from Canada ngo ngave muri ya eh cyane azajya subira tumva tabona azajya subira tumva dollar byinshi aho ku dollar ushaka kuvuga ni dollar byinshi bwatsi ako abaje bavuga ngo ikinano ya mafaranga urajunye eh cyane ari kwa nabonye hari kiyananira afana ko barakaye matikisi ngo mudusurize ngo general ngo saraho general sanzaru nagendura nawe naramubonye ntiyambonye yipanga kazi nta kintu ariho namamugiye nemera kenisi buriya kenisi wakwipanga kazi nta kiriho nanone yaravuze ati general ntago yayobora Kiyovu Sport wenda yavuze iminsi mike yaravuze ngo icyumweru akosha kwiyemeza gatatu Kenis ukuri ko nakwero njye nkukemanga oya nakorone se yari yoboye eh yoboye ameza arenza abiri harya warayobora Kenis eh
gasoje byahorera byihorera ayiyobora nico biti nugunda nyinshi cyane ariko niye eh niye owner reka ye rega buri ntago ari CEO reka ni owner mode wiji urcyo nubwo rwego abariho reka ntago ari CEO owner uko ayobora kose idafite ubuzima gatozi ni champion nka coach gaire muri 155 gasoje ni wakipe idafite ubuzima gasoje gatozi muri champion ni nka coach gaire muri 155 nagiye nagarutse hari gere imwizagenda chance ya bisesa umva nkubwire bese nkwereke umva nkubwire oni yashatse ara bisesa umva se mukamwinginga akagaruka umva se abanyarwanda kera ngo ari umwana ngo yajyaga ngo urizwa n'ubusa agakunda gukanga ababyeyi ari nko kwiremba kina cyajya ababyeyi bagituye bitandukanye urugero inkanyaga tari mafamu ngagakunda kuvuga ngo impyisi iranjyanye ababyeyi bakaza kureba akabona itamujyanye akongera nk'ejo ati impyisi iranjyanye kavuze induru bakasohoka ati impyisi igeza iraza impyisi igeza iraza aravuga ati iranjyanye mumureke niko yamye hari ubwo gasogiro nayo izavuga ati ndagiye abana ati ntago igihe tukayiburata niyo kipe mfite niyo urabona nk'ama kipe atishoboye yo mu turere harya niyo mpereza ubuzima gatozi kurenza gasogi kuko gasogi nagiye nagarutse ari igihe zagenda igiye ok hanyuma twihute cyane tugenda tugana ku musozo hanyuma tubifurize ishya n'ihirwe cyane buze budundaguzaho bukomereza abandi bari bageze hanyuma ikindi gihari ni uko Ferwafa naho bakoze umuhuro umuhuro wigiyemo byinshi bigiye bitandukanye ntabwo ari inteko rusange urumva ariko ikibanze cyari kirimo ni uko ama ekipa agiye kuzajya ahabwa ubwatsi noneho bwinshi bwo kuryoshya kompetisiyo gusa hoya bwo gutwara ibikombe se oya nyine amakipe agiye kuzajya noneho abona amafaranga kuva ku yamanutse azayafasha iki se amafaranga azafasha amafaranga ya buri cyo gukora kwiyubaka guhemba neza ariko iby'ibikombe babyibagirwe umva ikipe bagiye kuzikura kuri 25 igikombe eh abundi amafaranga arita aho bashyira hose urumva ikipe iteguza miliyoni 300 itwara 25 urumva noneho ni kugeza ku yanyuma zizajya zibona amafaranga biraba atari 15,000 haji yusufu mudaheramo rwose niko yavuze noneho ikindi ni kenze mire ikindi ni uko hagiye kubamo batanze igitekerezo cy'uko babakinnyi uribuka ko chairman yabivuze ejo bundi bapere abakinnyi batandatu basanzwe bariho ubu ngubu ayo si batandatu cyane batanu ni batanu babanzamo batandatu ku ntebe ati batanze igitekerezo y'uko bagirwa 8 cyangwa 10 igitekerezo kitiki rero igitekerezo ngo kizigwaho mu nteko rusange ya Ferwafa bavuze ngo kizubahirizwa kizigwaho biterwa n'uwakivuze yaza kuba ari nkandira amagaju nini ni Paul yaza kuba ari nka Paul wakivuze uvuga ati vuga uvuyaho okay nkayo nguko byose bibiri ubwo dutegereje kuzareba mu by'ukuri nimba kizubahirizwa koko nk'uko uri kubivuga kigomba okay twihuse rero iyo mikino yo ntugireba volleyball yarabaga ejo hari playoffs aho bita hano kuri Lycée Notre Dame des Anges hari harimo kubera final nano ruguru yo mu giporoso gatoya hari ikigo cyaniho hari kubera imikino ya nyuma urumva byarangiye aperi itwaye ibikombe ku mpande zose mu bagore no mu bagabo hose kabisa ape yatsindaga Kepler mu bagabo 7-1 urumva Kepler irimo ba Yves Mutabazi yayitsindaga 7-1 hanyuma ape y'abagore nayo yatsindaga 7-1 urumva ape atwaye ibikombe byombi niba ape yabitwaye ntuse singure twikomereze kuko nemera ku rwego hano mu Rwanda peri Minadef si ku rwego ufite amafaranga kuko ntabwo turabimenya neza ariko nemera ko ati ku rwego ufite amafaranga mu gihugu kurenza ibindi ni ku rwego ufite amafaranga menshi ku si rwo rwego ufite amafaranga menshi kurenza izindi zose ariko nyine uzajya ubona ama ekipe yasohoke Minadef ariyo yiganza gutwara ibikombe byinshi cyane hano imbere mu Rwanda ndabisubiramo udukombe twose ducaracara bazatwikwizaho pe hano hehe ushaka kuvuga nka Jano Castare hano imbere mu gihugu iyo Castare yavuze ntabyo nzi ariko hano imbere mu gihugu hazabitwara njye nabwiye ngo aperi niyo yaba ari igisoro babuguza yamba umwambaro wa epiyara aragitwara
igikombe igomba kugitwara ariko hehe ndale aina ko Allah ri yatwaraga of course CAF Champions League habara bo bakinye bombi muri muri CAF Confederations Cup na CAF Champions League bona ko umupira w'abanyafrika uruhu rwirabura nyuma yuko Mamelodi cyitse imbaraga urabona ko izindi zo nipfa kukuhanyanyaza hanyuma ari na ko Yanga yakizanaga mu ndege nabonaga abafana ari benshi umujyi bawuzuye umufana dari umuhondo n'icyatsi kibisi mwinshi mu Rwanda ariko buri ababikunda cetare wana inchi yagitwaye wana inchi igikundiro isaro ry'inyanza batwibye gasenye FC sha cyiteye imana n'abanyarwanda sha ayo ngikunda gutaka ariko reyo ikise gira icyo uvuga hari kwa mugane reyo ko twambutse ntacyo uvuze reyo aha ndaje mu kanya sa kunoneho za propaganda numvaga numva na bamwe tugiye kumva ku radio bisakuza abandi nabo bagahita bavuga ati nitandukanyije nabo ko byacishise byagenze gute ayo mafaranga ntakiri gutangwa mu bitangazamakuru imugoroba mu kanya gatonda kumanura umuriro reka ye reyo ubwo abantu ba yavuga Rayon Sport ubwo abantu mu masaha 12 bitega ikintu se cyane rwose tayari okay hano ku rwaga Sabo Sports urumva bwari nako iburayi wabita Fermin Lopez yagiye gusezera za vari kurira nyuma gutsinda igitego rimugoroba afata se uransize unsigiye nda kana keza cyane yazamuye kari wewe nari niringiye abatoza bari ariko nta bushobozi abatoza bariho ako nta bushobozi nkubgawe nakashi zarabonetse antazo baba sazo urumva zarabuze ayo ngo ukone nako Tony Kroos has Frinky ubwo ni ugiye gusimura ngo azavi ase buri azabashobora bari abana ni bibazo umudage ari nako Xavi Amine ari nako Tony Kroos se izagwa muri Real Madrid bamukorera kabisa nyuma rero tayari anyuma rero itasezera umupira sasa brandi byo bita gusaza utandavuye pe ni umuhanga agenda n'umutinyi cyane abandi babanza akajya kugaragurika muri za Saudi Arabia abandi mu Bushinwa ifaranga Iniesta zakigwa mu mwihoni urumva ngayo nguko ubwo ariko ero yahumuye ari nako muri weekend arimo finali Champions League. Champions League. Abantu babyiteguye bate hagati ya Dortmund na Real. Urumva ari nako muri bare ibintu biri kugenda bigenda neza cyane. Ubwo rero nurwa Gasabo Sports cyo sabgwe ni kimwe. Tera gasonga bugari uje ubanza biyumvire ibintu bigenda neza cyane. Tujye tubana gatanu kuri gatanu dukore subscription. Yaba kuri mama rwa Gasabo yaba kuri Mutesi Scovia yaba ndetse na hano kuri rwa Gasabo Sports. Ubone ibintu bigende neza cyane. Nitwa Bob 24. Tukaje dosse gire mugoroba mwese.